Amakuru yitabwa muri yombi yabizwe n'Imana Siridi yo wari Dasso coordinator ku rwego rw'umurenge wa Jabana mu karere ka Gasabo. Aho yatawe muri yombi tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu 2020 akekwaho kwakira ruswa y'ibihumbi 30 kugira ngo umuturage amwemerere cyangwa se amuhe uburenganzira bwo kubaka nta byangombwa afite. Yashimangiwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jabana Bwana Rwamucyo Ruide Gonzague. Aha hari ku murongo wa telefone yengendanwa. Itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu nibwo twahawe amakuru yuko uhagarariye Dasso mu murenge wa Jabana witwa Bizwinimana Siridiya yafashwe afatiwe mu cyuho yakira amafaranga ya ruswa 30,000. Kugeza ubu rero arakekwaho kwakira ayo mafaranga ababikurikiranwaho mu rwego rwa Leta. Aha kandi yagize icyo asaba abaturage muri rusange. Akenshi murabizi neza yuko cyane cyane iyo tugana mu bihe by'izuba ibibazo bikunze kugaragara kenshi n'abantu baba birengagije ku mategeko, birengagije amategeko cyane cyane ugasanga wenda nk'aho bagiye kubaka afite uburyo atujuje ibisabwa n'amategeko, noneho bagafata umwanzuro wo kubikora cyane cyane baciye nyine mu buryo bwo kuba batangazwa mu nzego zishinzwe kubikumira. Urebye niyo mbogamizi ikunze kugaragara. Wari urimo kumuhiya ruswa niwe wamutanze cyangwa bari kumwe? Kugeza ubu ngubu biri gukurikiranwa na RIB, ntabwo ari ibintu ninjiyemo cyane cyane ko birimo muri gahunda z'inzego z'iperereza. Icyo dusaba abaturage ni uko bakwirinda kurenga ku mategeko kuko ubundi bafite uburenganzira bahabwa n'amategeko, kandi umuntu wujuje ibisabwa n'amategeko ahabwa uburenganzira bwo kubaka. Murabizi neza ko tumaze iminsi duhanganye n'ibibazo by'ibiza. Ibyo biza kenshi bizanwa n'uko abantu bubatse mu buryo butubahirije amategeko. Nkaba nona ku rundi ruhande icyo nsaba abaturage ni ukudakemura ibibazo baciye mu kwica amategeko. Buriya ruswa ni ikintu kibi. Ruswa umuntu utanga ruswa burya cyangwa se n'uyakira burya baba bafite uruhare rukomeye mu gusenya igihugu. Igihugu cyamaze kubatwa na ruswa ibintu byose birapfa. Inama rero nagira yaba ku ruhande rw'uwafashwe yaba se no ku baturage ni uko ikintu gikomeye ari ukubaha amategeko no kumva inama tugirwa n'ubuyobozi. Abenshi usanga bubaka mu manegeka, kandi murabizi ko mu mujyi wa Kigali buri gihe abantu babura ubuzima kubera ikibazo cyo gutura mu manegeka. Ku murongo wa telefone twavuganye na Ndirima Patrick uhagarariye Dasso ku rwego rw'akarere ka Gasabo, avuga ko ibingibi nta byacitse abaturage bakagombye kubibonamo ngo kubera yuko ibi biba bikozwe n'umuntu ku giti cye bitakagombye gufatwa mu ishusho y'urwego. Twafashwe n'inzego zifite uburenganzira bufatira mu cyuho, ariko iryo ni ikosa ry'umuntu ku giti cye, ntitwavuga ngo ni urwego. Uriya abantu dufite uko dutandukanye ni ikosa ry'umuntu ku giti cye, ntitwavuga ngo ni urwego rurya ruswa. Mu nshingano zo gukumira akajagari icyo dushinzwemo ni ugutanga amakuru aho kari. Iyo utayatanze rero ukajya gufatanya n'abakubaka nabo bagize pati, bagize uruhare mu kugashyigikira, niko navuga. Ubundi wenda ibirambye burya tugira aho tugarukira. Urya akarere kagira uwo bita public relation, kagira umuyobozi w'akarere. Ntabwo navugira urwego rw'akarere, wenda navuga nk'umuntu uruyobora, ariko kubera ko uwabikoze n'ubundi ari umukozi w'akarere numva uwagira icyo amuvugaho cyane yaba umuyobozi w'akarere, niko mbitekereza. Ibi bintu ntabwo biri bwafete isura ya Dasso, ugasanga aho umuciye birabihindanyije. Byaterwa n'uko umuntu abyumva, ariko kuvuga ngo yakwanduza isura ya Dasso muri rusange mu gihugu hose sibyo. Ntabwo naba generalishe, kuko ikosa rikozwe n'umuntu umwe ntabwo waryitirira urwego. Wowe se umunyamakuru akubise umuntu ukavuga ngo abanyamakuru bose ni abanyamahane cyangwa se ni abanyarugomo? Bareba hafi, kuko buri rwego urwo ari rwo rwose rugiriramo abantu bashobora gukora amakosa, niko navuga. Buri rwego urwo ari rwo rwose ku isi si no mu Rwanda gusa rugira abashobora kuba bakora amakosa runaka bagateshuka ku nshingano zabo. Ntabwo rero bye kwavuga ngo urwego runaka nirwo rukora ibi, ni umuntu ku giti cye nubwo yabikoze yambaye umwenda w'urwego, ariko ntabwo twavuga ngo ni urwego rwose rwagenjeje. Nge ntanabikunda ntanabyemera ko umuntu ashobora kugeneraliza, kuko twese buri muntu aremye muri agira stress na weakness, ashobora kugira icyo umuntu umwe agateshuka, ariko ntabwo byavuga ngo ni urwego rwose. Bikavuze ko atari isura mbi ku rwego rwa Dasso nka Gasabo n'urwego muri rusange. Uwabitekereza cyo nawe ntabwo yaba agiye kure cyane, ariko ntabwo twa generaliza
kuko hari byinshi byiza bakora mugere hari umwe ukoze ikosa ntago kwavuga ngo igikuba cyacitse ibi kandi ntibihwema kwamaganwa n'abayobozi mu nzego zitandukanye aho usanga ku biro bitandukanye by'ubuyobozi hagiye hari ibirango byamagana ruswa n'ubwo usanga hamwe na hamwe igikomeje kuba nk'umuco kuri BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo ndindahiro Valence Papi.